zaten amacını öğrenciler bitti bu bilme projesi. Bunları bir şey yapıyor. Çünkü bu zaten bu onunla geçiyor. İşim okulun da bir nakaze bitirmek Nakaze maçına veriyoruz. Ayık onlar kapı dikiş artık kreşi ne kadar bitirdik ki karen sporu. Ndumva banje kugera kuva najya muri polisi ngo natsinda Rayon Sports maze na twatsinze ari muri match ya Butare ariko mu mateka ya polisi ubundi ntabwo ishobora iyo twari twaganiriye nk'abakinnyi bavuga tubama gukina Rayon Sports ko abakinnyi beza n'undi bagaragarira kuri match nkuru nk'iyi ngiyi ubona ari icyo cyabafashije kuri uyu mukinnyi kugira ngo mbashe kwitwara neza icyadufashije cyane Rayon Sports twari twarayizeho twakinnye tuyipresa tuyisanga iwabo cyane ibyo twari twavuganyeho nibyo ko cyari yatubwiye tuyipresa kuko urumva twari twari tumaze n'undi tuvuye muri shampiyona yindi twari turi mu gaturunwa imbaraga twari tuzifite urumva rero bo bari barahagaritse ariko twe twakomeje dukina izo mbaraga rero n'ubundi nizo twaje turakomeza na tuyishyiriho ritme n'imana iradufasha turatsinda umuntu yavuga ko imikino ya Yapco Games yabafashije kukwitwara neza kuri uyu munsi ya yaradufashije cyane kuko urumva umukinnyi abandi bahise bajya muri ropo ariko twe dukomeza dukina urumva yaradufashije cyane ko bituma umukinnyi aguma muri mood ya match byadufashije cyane komentari kuri yuwari yawe na Ogera inshuro nyinshi ubundi n'umukinnyi ugora abantu 3 uyu munsi bagiye kugeraho bashe mu marifu komanseri ku buryo mwakinanye uburyo wamubonye ya Ogera ni umukinnyi mwiza ko naje gukina nawe kocha yamunyeretse ko hari n'amavideo yagiye atwereka urumva nari muzi bihagije ntabwo yari gukina ko amakarite nagiye nyareba cyane urumva ni umukinnyi mwiza cyane bisaba ko umuhoraho moza y'ijisho kandi iyo umwitayeho cyane urakiza utanga modu mu bakinnyi kuri rwego rwa polisi ya modu tumeze neza turishimye kuba dutsinze Rayon Sports biradufasha no gukina n'izindi mace n'indi match tuzakurikizaho ya APR muri shampiyona nayo ni match ikomeye nayo tugomba gutsinda kuko igikombe bigaragara ko giturusha amanota menshi ariko tugomba gukina tukegera hafi twatakaje match nyinshi kocha aratubwiye ko tutagomba gutakaza iyindi match ko dufite match yakomeye n'igikombe cy'amahoro kandi bizadufasha cyane mudu turimo rero turi muri mudu nziza cyane yo gutsinda mu match aya ndakurikira.